Yes, amahoro y'Imana mwebwe mwese mukurikira urwa Gasabo Sport turabashimiye cyane kandi tukomeje kugenda tubashimira nanone byimaze yo kubera kugenda amudutera iteka mukadukurikira gatanu kuri kagenzi kako nitwa Jidosi niyo yita uyu numwanya kugira ngo turagezeho sport ibyaramutse ariko turaza guhera ku mavubi amavubi reka ngire icyo nyavugaho nyavugeho cyane nyitseho ariko ngira ngo namwe mbabwire iby'amavubi uko nyabona uko nyasesengura igihe maze nyasesengura mbabwire ko amavubi zirare zita mwabonye nimugoroba zinatandukanye cyane n'ibyo umwe mwatekereza muvuga ati kera kawe twajya mu gihombe cy'isi nawe babwiye nkabwirana inzozi South Africa twayitsinze mu mvura Zimbabwe twananiwe kuyitsinda ntabwo twayitsinde Bene ntibishoboka nabwiye ko urwego abakinnyi b'amavubi bakinaho yaba ari hano imbere mu gihugu yaba ari hanze ni urwego rumwe navuga ngo umukinnyi wavukiye hano mu Rwanda agakina mu Rwanda muri shampiyona y'u Rwanda ibintu umupira w'abamateri uba waramugiye mu mutwe kugera naho ageze iburayi yagera iburayi kubyikuramo bikamunanira akaba yakina uwo mupira mwiza pe urugero nka Jihad ariko nyine akantu ko mu Rwanda ntikabure ukabona iyo creativity iyo maturity ntayo afite ukabona icyo arusha abandi yuko akina iburayi iyo ageze mu bandi yakuriyemo azi baramuganza bagakina umupira wa nta kigenda amavubi natangiye mbwira Bobo nkunda no kubabwira nkavuga ngo ikibazo mu mavubi tugira ntago ari abatoza ikibazo tugira si umutoza niyo wazana Jose Mourinho ntago amavubi ndeba hanga abakinnyi dufite nta kintu bazatugezaho ndabibabwira n'abakinnyi babyumve babibone ntago abakinnyi dufite angaha nta ntego nzima batugezaho ntibishoboka na Sekafa kugira ngo ubyemere Sekafa nuko tugenda ari ibintu bisanzwe nta qualification na Sekafa rukubanza tukanyura muri mu madobalage mu ma playoffs mu ma competition no kugira tujye muri Sekafa Sekafa ntayo twabona aba bakinnyi ubona dukinisha Sekafa ntayo twabona abakinnyi abarundi baturi hejuru abagandi badutsinda abatanzania badutsinda abanyakenya twanganya wenda abakongomani ho ndo ndavuga ibihugu bigisa nk'idukikije nuruca abantu bo barabanganyije na Senegal iwayo kwa Senegal ifite ba Kalidou Koulibaly bari ifite ba Nicolas Jackson amavubi nabwiye ngo ikibazo nimukakirebere mu batoza amavubi kuko nuwagerageje kutugeza ahakomeye ntago arakomeye nitwe twamukomeje Constantine yafashe u Rwanda ku mwanya w'isi kuri classement isi no doruka arugeze ku mwanya 37 mu bihugu bize umupira ngo mwanya tuheruka icyo gihe za 2015 ariko icyo nababwira abatoza babinabeza bose twarabigeze twatojwe n'umutoza nka Celestet yaramaze guhesha igikombe cy'isigana cy'abatanije imyaka 20 arazahembwa amafaranga menshi ariko Cote d'Ivoire yamukubitiye mu mahoro 2012 bitego 5 murabyuka ba Gervinho bidagadura twatojwe na kugira ngo mbereke ko ikibazo atari abatoza twatojwe na Milutin Misocerojovic umunya Serbia araza biranga Sekafa turayibura ariko yagiye muri Uganda kurenze abajyana muri Kani atwara mu Sekafa ebyiri ubusa umutoza se mvuga waje mu Rwanda uteka urwego kubera urwego rw'abakinnyi dufite kubera urwego rwa administration dufite kubera urwego rw'ubuyobozi dufite kubera urwego rw'abategura imikino dufite ntago bizashoboka nikosowe nta kibazo urumva genda babwira urwego rw'abakinnyi dufite nimugoroba Bene twagiye gukina ibizi kiri ku mwanya wa nyuma tubizi ko turi ku mwanya wa mbere amanota 3 twagira twakwishyira mu mwanya mwiza ko nubwo uyu munsi arakina andi makipe y'ibihugu twe nitwe twakinyeje iyo dutsinda imatch twe kuba twishyize mu mwanya mwiza ko iyakora ibishoboka byose izo za Nigeria ndirwo zatsinda ibitego 10 nta yadufata ariko uyu munsi muraza kubona wa mwanya twari tumaze iminsi turi ku idembe twidegembya tuvuga ati turi ku mwanya wa mbere turahubanukaho turavaho murumva neza amavubi ikibazo si abatoza urwego rw'abakinnyi urwego rw'imitegurire ngo bakwengo kuri ngo 100,000 nka 300 ngo bashyire ngo ku 300 by'idolari kuri buri mukinnyi kwandi
muri ya merita se ni mwa yakorera yabananiye niba jihad n'umuntu w'umusiniya turi kugerageza tuvuga tuti niwe tugendeyeho ari wari gufata yambere mu gutakaza imipira hagati mu kibuga ako mumbwira abakinyi b'ikipe y'igihugu reka mbagarukeho abenshi uyu mutoza ntagaru wa mbere ubatoje ombarenga afite nagwera ku bwa Jonathan McKinstry waruhari 2016 baro iyo muri gukina n'amakipe hanze baro ibari ntare bariraryana mufite umva torutse n'isi yo mutoza wa mbere ubatoje icyo kintu murakirambanye ni ikintu cyabagiye mu maraso mujya hanze mushaka rezilita yo kunganya kujya hanze mushaka itsinzi byabavuyemo icyo kizere gike sinzo mu gikura abanyarwanda sibyo tuba twabatumye buri giye kuki mujya hanze priorite ari ukuryama mu izamu kuki mujya hanze mufite ubwoba baro ni nyamaswa jihadi ufite experience mu ikipe y'igihugu uri kapiteni none ubu kapiteni ntago ari ukwambara mu bandi gusa urareba ikintu wafasha muri swadi mubari mu kibuga ukakibura Hakimu Sahabu nawe yatangiye kwa nkamwe urwego kino ni rwiza standard dori yaje ni ikipe nziza ako nibya bindi ngi uri kumwe n'iki n'iki nawo bani nka n'iki eh nabukunze kwibwira Bob Arampinga aravuga ngo ndapinga cyane ariko urwego rw'abakinyi bakuye mu Rwanda apari bya bintu byose bakuriramo amarozi ruswa kugura imikino kwigurisha kwitsindisha ibyo biragenda bikaba affecta kugeza nubwo bagera mu ikipe y'igihugu bakitekereza ibyo ngibyo Bene ari ku mwanya wa hanyuma munerwe no kwikuraho inota ngurabona yanga amavuye ngo mu inota hanyuma yakinye nago nta please nago ibintu byo gufomboza muri football bibaho nago bibaho imiterekano nago muzajya muyibona buri munsi dore ko nabayikere ari ntawo ushaka igitegaho cyavuka kireba ukakireba ukakibura aba defenseri bacu manzi cyari na mutsinzi yanje bavuga buri munsi murakome mukomeye byahe umukinnyi umwe afata baro ari mu badefenseri batana agacenga karindwi ubwo kwita poto agapurasa ntwari fiya kiraga kwita poto ari umukinnyi umwe wa Bene mu bakinnyi batanu bamavuye umva mbabwire ibyo ngo nakugira kubwira Ferwafa ntibumve twe tubivuga buri munsi umupira nta ruri mugira mushereza ami mwigumye kubabaza abanyarwanda umupira nta ruri mugira ngo nidukinisha abazi kuri imirimbo barize igihugu bose ni byiza abafaransa tujya tubahereza urugero abafaransa barinze ubwo ibindi bihugu babatiza ngo ni Africa Union na Africa yunze ubumwe kubera abakinnyi babahashya ikoresha none se ibyo bikombe bya Bakarisanya babitwaye bacuramini bakabitwara ba Benzema harya ubwora l'équipe de France barayirya akaruhu ngo kubera byatwawe na Kylian Mbappé rote igikombe cy'isi ari umu Cameroon na gara France bagitwaye igikombe cy'isi twagihaye Cameroon niko byitwa namugwanyuma mwifite ubwo amuvuga ngo ehe ibintu byatubaye mwakoze amakosa ni 2015 turahanwa bitutse kuri Dadi Birori cyangwa se Dadi Etekema ariko kukise mutongera mu bikosore wigiye mufite ubwoba bitanuruka iriya nzu ntagaru kujyaho byo kurangiza umuhango ngo bitanurukaho jamo waplike ibyawe ibyo ushoboye ariko nujyamo ngo ababanje ibya bakoze ibi ngo nyine kubikora nange bitamura neza nsubwo wabudufashije iki amavubi banyarwanda mwanze mwumva iki mwikure mu mutwe ko ikibazo atari abatoza badutoza nabwiye ngo twatojwe n'abeza n'ababi Celestin Tete ari umwe mu batoza beza Milutin Micho yaraje aradutoza tubura na Sekafa agiye muri Uganda yabahaye Sekafa ebyiri abajya no mu gikombe cy'Afrika yavuye mu Rwanda direct ajya Uganda kandi yanyuze wenda ngo uvuge ngo eh banje muri Serbia atoza ikipe y'igihugu ikomeye akura experience no Abagandi babonye ko twari dufite umutoza mwiza twe tubura amakarite tubura kumutegura tubura buri ibyo tumugomba baramutwara kubera ibyo bitengeneje neza bimeze fresh bamubyaza umusaruro bajya muri kandi Milutin Micho Serojovic Abagande baprofise uko bamubona bavuga bati
nu Rwanda rudafite kalite nu Rwanda rutameze rumeze gutya nuko reka tumujyane baramujyanye itabyara umusaruro Celeste te namuvuzeho yari umutoza ukomeye w'izina nikimenye imenye kugira ngo ubone ko amakarite yacu ari hasi n'umutoza twagerageje yagerageje kutugeza ku rwego rwiza ntago ari umutoza twese twiteze bitangaza Constantine yaraje atugeza ku mwanya 37 ku rwego rw'isi kuri Karasoma ibihugu biza umupira ako nako twari tubyiteze ni kigaragaza ko umupira w'u Rwanda umupira abanyarwanda abanyarwanda bakina umupira imbere mu gihugu aba professionnels mbivuga mbisubire ubushobozi bwabo bungana nubwo bakina imbere mu gihugu ndabivuga mu kantu ariko muzajya munyereka realite muvuga icyo mushingiraho nanjye nkizane mitima y'Isaka ntatandukano na Manzi Thierry yego oya muri commentaire murambira itandukaniro kuki mu ikintu muzi kuri Manzi Thierry mutazi kuri mitima niki yankunda kubabwira ati ateje dosi wowe iki ndabibabwira ndasubiramo ntatandukano riri muri shuti inosu kina mu kicu cya gatatu muri Amerika ni ryataye icu kina muri police ntatandukaniro ryara gukina muri Sweden nitandukano rya barafinduri Kigali ntatandukaniro rya Sefu meze ne aramutse ameze neza para muri iki minsi adafite ikipe ni rya Jihad ukina muri Ukraine ntaryo wabaye nangwende nimugoro yakoze yatanze assist A1 wobita ntwari fiakira mudubura kubwa amahirwe umupira uvamo assist kuri adversaire ahubwo mavubi tugira icyo bitifata kibanza eh uyu nguyu urabona jyaho amo ntabwo yabura kwande mugiye mu kigenda muri ibyo ntaraho tuzagera hari kiri muvuga ngaya ngabasara amavubi ngo nabakini Kigali gusa ikigali ni wari umupira mu ntara nawo bayo umwanya Adolphe ntago akagiyemo pasi patience ndavuga ku mwizamu uba abantu bose bakini Kigali Jay Polly kubwimana Cedric Jay Polly wa mukuru cyazi inkwe tukine ukine ku ruhande rw'u Rwanda none uri umufurumbaka mwiza waba hari ntacyo bakurusha yamagarwa ryo numvise nzakabazaho Bobo ni uje umbwira ati umusore yarayinkoramo amagambo amavara amugandi nkumanuka ni cyano muri Amerika ati se uje mu bicuje mu kiruko ko nzi ati nahamagwe mu ikipe y'igihugu amavubi bamaze kunda ariko ko nzamagarwa imagine ahamagarwa abazwe nyine kubera inyungu runaka zabo bafatanyije nabo nabahamagara mu mavubi ntago dukeneye ibintu bya nepotism please ntago dukeneye ibintu by'ikene wabo turaziranye indakuza hamagara umerita arabona shuti inosa yatsinze igitego mu buhe buryo icyo watsinze akitse mwiri yamvura gishobora kuba ari cyiza ariko kareba ese kubera iki bari aba defense babacitse bari gukinira mu byondo batamenyereyemo ni ukuvuga ukuri banyarwanda rimwe babwiza ukuri ati je dosi ninyo nkavuga ko APR amafaranga bavuga bayifite nibyo ikora bidahura mu ntera amabuye nimvuga ko Rayon Sports iri kugura abakinnyi nta gishingiye ari peer pressure nga peer yaguze reka natwe tugure puru byo kugura mu ntera amabuye polisi ni nkubwira ko ugira ubwiganwa bwakumaze untera amabuye APR ikoze iki natanzwe ikuyemo abanyamahanga natanzwe igara abanyamahanga natanzwe ndirukanye abanyamahanga natanzwe yarewe please ushaka kumera neza ubaka ibyawe uba wowe wanyawe rona amavubi umukinnyi kugira ngo uhamagarwe mu ikipe y'igihugu nasionali ubushobozi bwawe turabubona ariko ukiri mu ntara nago wahamagarwa reka tugupfa gasonuze mu makipe Kigali abirakomeye yarewe ikipe ntago ari za famiye niza abanyarwanda ari afamiye wayitwara ku mahoro meza ukajyana mu rugo kwa mama cyangwa kwa papa ukayitungirayo cyangwa iwawe ikabi yawe rwose ariko amavubi
Mavubi byose ariko ubwo bituruka kuri shampiyona y'u Rwanda. Yandorerwamo nkunda kuvuga ati ndorerwamo ikipe y'igihugu na peri na reyo wasaze biba byifashe bite ubona byo bitadogereye niwo musaruro uwo Jihadi nyine azajya i Burayi ariko imyaka myinshi yayimaze muri peri na reyo ubwo rero i Burayi ku myaka 27 abeshyerwa adafite arengeje i Burayi ntacyo agiye kwigayo niba mu mitsi ataragororotse ntabwo bazagorora imitsi yo mu mavi ku myaka 30 abanyaburayi mu mutwe nta kintu bazagufasha umwana apfa mwiterura igiti kigorwa kikiri gito mu mutwe ntacyo bazagufasha niba mu Rwanda rumenyere systeme yagurisha umukino roga kugira ngo utsinde ndakuvuganira ntabyo tuzi se ko ikipe imwe yivugiye ati 100% n'abayobozi 18 bakinyi yisigaye mukayiganya mukayikorera ni gute se abayobozi bajya kuri pourcentage nini yo kugira ngo mumbone amanota cye mu twa gikombe abakinyi mukabona pourcentage ntoya ubwo nyine mamubyumva abakinwe muri involved mu icyo gikorwa nimwe mugira uwaye kugira ngo tubone izo resultats ariko kumva ngo abakinyi mufite pourcentage ntiya kugira ngo amanota aboneke ubwo ikibazo mara ikindi kurwa gasaba hano tubabwiza ukuri amavubi kibazo ntabwo ari abatoza umutoza wese wazana niyo yaba ari umutoza mpuza makungu byarabaye bibiri je pense que 2017 gutyo je pense ndumva raho amakipe y'ibihugu yose duturanye ajya muri kani u Rwanda rurasigara Tanzania Burundi Uganda Kenya Congo bose bari ku idembe twe tumwaye tubura icyo dukora sha twigabanya amajezi y'ibihugu duturanye eshi dosi uzabiri inyuma yihe u Burundi nibwo bwanje genda baguha akajezi k'intamba mu rugamba tiwa runaka uzabiri inyuma yihe Tanzania agenda baguha akajezi ka Taifa Stars runa kuri inyuma yihe abagande Uganda Cranes niwe yanjye nibi mwaro kwese twatwiyanze twatwanze gufana ikipe nasionale amavubi ngwino yiwacu mu Rwanda bagenzi dufite ikipe yacu nasionale amavubi byari kera ntabwo ikiri nziza systeme zose z'igihugu zirubakitse amasekiteri yose arubakitse ariko urwego rusa nk'urwigenzura ruvuga ruti twebwe politike nitureba ntabwo bazaza kutubaza ntabwo tuzitabiri ya nzupaka abenshi banayitinya kubi reka dukore ibyo dushaka FIFA rwose reka kakantu nk'abanenge mwazize kugira urwego siporo ngo rwigenge hari ubwo abantu uburenganzira koko bakarenga inzira byo kwirenga pe bagatana ibyo n'abanyarwanda bavuga ngo n'uguhereza butamwe umuntu ati natanzwe na ngenda ni yanjye urwego sport kuvuga ngo rwigenzo none by'umwihariko football nubwo mu Rwanda iyo ndwara tuyifite mu masegiteri yose ya sport muri basket sinabonaga bari gukinirwa ikigara abanyarwanda twese twipfumba se nta kipe irimo yacu twashyigikira ariko umweru uturuka ibukuru bucya wakwiriye hose mbabwiza ukuri kwanjye gushizeyo aba bakinnyi y'amavubi tureba aha niya mwana byitegeje niyo twari butsinde bene niyo ndabisubiramo niyo twari butsinde bene urwego dukina umupira ntago twajya mu gikombe cy'isi mubyibagirwe urwego dukina umupira ntago twajya mu gikombe cy'Afurika mubyibagirwe imyaka ibaye myinshi avuga ngo natangiye gukurikira football nyarwanda by'umwihariko 2007 gutyo kuzamura abanyamakuru bakuru bacu bavuga ngo dutegura umwaka uta imyaka baba 2007 nkubwira kugereza 2024 imyaka iba hafi 17 ishyira 20 dutegura umwaka uta ese uwo mwaka uta ntiturawushyikamo
rwose mwicare mwibwiza ukuri mwumve ko ikibazo atari abatoza badutoza dutojwe n'abatoza benshi mpereye kuri Blanco Tutsake nkamanuka nkajya kuri Celestete nkamanuka nkajya kuri Richard Tardy watozaga abana reka mureke nkamanuka nkajya kuri Jonathan McKinstry nkamanuka nkajya kuri Antoine Hey nkagenda nkajya kuri Frank Speech nkajya kuri Carlos Arosifera nkamanuka nkajya ku batoza batandukanye bamashami events reka sinakubeshya abo batoza bose ari abatoza ntago haburamo umutoza umwe utwereka tushaka kugira hadukura akatuvana ku rwego akatugeza ku rundi 2004 twagiye kuri abanyamahanga bamana ba Saida Bed Makasa bakongomani rwose bandi ku kazi b'abarundi nyakwigendera Marhem Jimmy Gatete wakuriye Burundi yaje ari produit fini yaje kwapurikira umupira mu Rwanda ariko umupira wahereye Bujumbura hano mu Rwanda mu gihe tukizimba mw'iby'amarozi ari byo duhaye agaciro ari byo dushyize ku ruhembe kugura imikino no kuyigurisha ibyo dufite naho bizatugeza muzi si impamvu akinyi ndi kuvuga ngo abakinyi b'abanyarwanda bavuye mu Rwanda akajya gukina hanze barazukubona natandukaniro nuko baranyuze muri ibi byose biragenda kuri bikangiza kote mentale yabo igice cy'ubwonko bikajyaho bikibadiko bakavuga ati amanota tuyabona twayabonaga ruko twakoze ibi twaroze mu mavubi se ngo niho hatababara ngo niho bataroga byihorere amakuru mfite mu mavubi ngo uburozi abarozi babavuze ubuhuho ariko barozi muhembwa y'ubusa n'abayaba munganya ubwenge kuko je ntago nakwishimira gukora mu gihombo mwaka umwe 2003 2003 niba ndi nuroga nacisha ibirozi bifite ingufu ananije kwivugira ku mavubi baba n'uje usetse ati n'ujya wumva amavubi y'uberereka yewe kuberereka ni ngombwa waberereka ushobora no kutaberereka yuko akomeye ukanaberereka mu biba kwereka none nkubeshye aha Nazeru Mani Shimwe Mangwende wakinye amafuti Mutsinzi Ange na Manzi Thierry bakinye ibya ntakigenda bango kwa Steve wagerageje Sahabo Hakimu wakinye ibya shoboye Bizimana Jihad wakinye nabi captain Rafael Yoruke wakinye nabi Nshuti Nosa wa ntakigenda Mugisha Jibe wa ntakigenda ngaba babanjemo batsinzwe igitego ku minota 37 no bitaduku niba ari dodo umupira avuye kuri corner marikaje mbi tayari bahita babaterekamo Gorazo ubwo mu Rwanda ntago gukina birangiye reka mu nkunde nkoresha ijambo mumbabare niba ari ukuri ikoresha nabi ntumbaze simbizi rwose uyu muhango turawukomereza reka nkwite umuhango uyu muhango turawukomereza ku itariki ni 36 doku dodo watsinze igitego ku itariki 11 z'ukwa gatandatu turaba twakirwa na Lesotho ara muri South Africa azaba ari kwa kabiri w'icyumweru gitaha Urwanda rwacyari urwambi n'amanota 4 Benin ya kabiri South Africa na 3 Nigeria na 2 Zimbabwe 2 na Lesotho 2 Mu gihe cyose amakipe ari gukina uyu munsi muraza kubona impinduka urwanda rugomba kurara ruvuye ku mwanya wa mbere bidasubirwaho Compressor urwanda rugomba kurara ruvuye ku mwanya wa mbere cyo mwaye mumazemo iminsi sha wa muri kwidembe Benin ikomeje gahunda yo kumvisha urwanda icyo bita kumvisha abanyarwanda bati amagambo ntashira ahubwo ararekwa kandi ngo kuyavuga siko kuyamara ngo icyo nanjye kubabwira abanyarwanda muhindure mu ikipe y'igihugu nationale muhindure mu makerebe amakerebe mu Rwanda ahinduka akumva ko umupira atari ugutegura mu buryo bubi umupira atari amarozi umupira atari ukugura umukino umupira atari ruswa umupira atari abasifuzi tuzatera umupira nicyo nababwira mureke baro ibe baro baro mwishakishije hanze baro ntago ikinirwa ku matelefone baro ntago ikinirwa mu mavewiti yanyu muri kuganira baro ntikinirwa mu kumvikana bari kinirwa hasi kuri tapi vert mu Rwanda mvuze ko umupira urimo dukina bya amateri dukina umupira ba amateri cya amateri nubundi bikagukomeza bikaba bya amateri bikafekta ikipe y'igihugu nasionali amavubi ko nubundi usanga abo dukinisha benshi twiteze amakiri baba baragiye hanze ariko bavuye mu Rwanda no mangwende wavuye mu Rwanda muri aperinariyo iyo systeme yo gutegura yayimazemo iminsi ajya hanze nta wiga ikinyabupfura akuze nta nubwo ajya kwiga umupira muri fire akuze
byanze kunze umupira ni mu mutwe umupira ibyo mu mutwe ababizi ibyo akuriyemo mano mu Rwanda ni Djihad kapiteni wamaze imyaka myinshi muri Lionapel ugiye gukina iburayi yikuri yashesha kanguhe mu burayi ntago bagorora utagororerutse mu Rwanda bavuga ngo igiti kigorwa kikiri gitoya ndetse nabandi abataravukiye mu Rwanda bazajya bazi batere uwo bashoboye baganzwe n'ubwishi bwacu na systeme yo kuroga dukoreramo nyinshi cyane reka mbashimire uyu munsi kwa rukuvuga ku mavubi gusa ayandi makuru nagagaruka neje dosi niyo yita urundwa gasabo sport mukore subscribe comment zijyane ibyo turiho share hanyuma ibintu bikomeze kugenda bigenda neza murakoze cyane imana ibahereza umugisha.